murakoze tugiye kwiga ingombajwi yitwa ba reka dutangirire kuri ba zo mu cyapa reka dutangire kuri ba nkuru yo mu cyapa ba nkuru yo mu cyapa ni uku nguku yandikwa iyo ni ba nkuru yo mu cyapa ba ntoya yo mu cyapa ni uku nguku yandikwa reka tujye muri ba zo mu mukono ba muri yo mu mukono ni uku nguku yandikwa iyo ni ba nkuru yo mu mukono ba ntoya yo mu mukono ni uku nguku yandikwa mu by'ukuri urabona yuko zino ba zitandukanye ba zo mu cyapa natwakirizi zifite mu gihe ba zo mu mukono zifite utwakirizi akakirizi kaba nkuru yo mu mukono ni aka ngaka mu gihe akakirizi kaba nkuru yo mu mukono ari aka ngaka kandi ikindi urabona yuko umukono usa nk'uberamyemo gatoya mu gihe icyapa kitaberamye murakoze cyane zino ba zifite twakirizi tujya kwakira izindi nyuguti kuko umukono ugomba gufatana murakoze cyane amazina ni Justin Niyonkuru mukore subscribe munakande no kunzogera kugira ngo ibyo tuzajya tubagezaho ibyo bibageraho mu buryo bworoshye mukore comment munakore share turabakunda cyane ku mutima.